impamvu tuvuga ko abayimo ruskumva nimba abantu bateguye cyamunara tukaba twasanze yafunzwe ntibatanatumenyeshe ko cyamunara cyahagaritswe umva ni ikibazo. Kuri uyu kabiri ndwara yateganyijwe icyamunara aho hari gutezwa imwe mu bikoresho by'iyi kampani ya MCA kugira ngo harangizwe urubanza iyi kampani yatsinzwemo. Nkuko binagaragazwa n'amatangazo yagiye ashyirwa mu bitangazamakuru ndetse bikanamanikwa ku biro by'umurenge wa Gatenga, abari baje muri iki cyamunara kuri uyu wa kabiri baje gutungurwa n'uko yaba umuhesha w'inkiko w'umwuga ndetse n'abari baje kugura baje guhezwa hanze n'abazamu ngo bari bahawe amategeko y'uko batagomba kugira umuntu bakingurira witabiriye iki cyamunara yemwe n'uje kukirangiza. Ni ibintu bitashimishije abari bitabiriye kino cyamunara nubwo badusabye ko amasura yabo tutayashyira ahagaragara ngo kubwe impamvu z'umutekano wabo, gusa ntibabura kuvuga ko babona ko hari ruswa yaba ibyihishe inyuma, bagasaba ko mu gihe umuntu atsinzwe mu manza yakagombye korohereza ubutabera yaba uwatsinze mu rubanza agahabwa ibyo yatsindiye ku neza. Twari tuje mu cyamunara ahangaha kuri Mineral Supply Africa, twasomye amatangazo yuko harimo ibikoresho, hari ibikoresho twashakagamo. Turahageze duhurira n'umuhesha w'inkiko ari kuri telefone avugana n'uhagarariye runo ruganda, banze ko yinjira. Baravuganye nyiri uruganda amubwira ko adashobora kwinjira, ibyo bavuganye bindi ntabwo atubwiye ibyo ari byo. Atubwiye ko agiye kureba polisi akayimenyesha. Ayo nk'abantu bari bazindutse tuje muri icyo gikorwa turebye twakomeza guhagarara tutazi ibyo ari byo, duhisemo kugenda. Ubwo igihe tuzamenyera ikindi cyamunara tuzongera twitabire kuko ari byo dushakamo. Ku ruhande rwanyu ibi mu byakiriye bite? Tubyakiriye nabi cyane. Ufata umwanya wawe ukigomwa ugasuprima ibindi bintu wakagombye gukora umunsi wose ukaza mu cyamunara ugasanga naye hari kandi umuhesha w'inkiko wabamenyesheje ko ihari, ni ikintu kibabaje cyane. Hari icyo mukeka cyaba cyihishe inyuma yabyo? Cyanze bikunze kirahari. Niba nyir'ubwite adashaka gufungura umuhesha w'inkiko nawe akaba yaje azi ko ngo n'ubushize byagenze gutyo akaza atitabaje inzego zibishinzwe, ubwo ni ukuvuga ngo hari ikitameze neza mu hagati y'ibi bintu. Igihombo kinini cyane, hari igihombo cy'igihe, hari igihombo cy'amavuta umuntu aba yashize mu modoka aza muri ibi ngibi, n'igihombo kinini no kongera kwiyatrapa umuntu asubira mu bindi, harimo igihombo kinini cyane. Murasaba iki none? Turasaba ko bajya bakora ibintu binyuze ku murongo, ari uregwa niba yaratsinzwe akabyemera, yaba ari ugira byose bikaba ari ibintu biri ku murongo, nibyo dusaba nta kindi. Birumvikana kumva ruswa ntiyaburamo ko icyamunara nimba baravuze ngo ni ku itariki icumi akaba ari uyu munsi, kikaba cyaje gutangira isaha y'isaha ine. Hariho abazindutse tuvuga ati tudakererwa tuhagera isaha tatu n'iminota nka mirongo itatu, ariko kuhagera twasanze hafunze, twasanze ikigo gifunze, ntibatwemera yuko tubasha no kwinjira. Abo ba sekirite b'icyo kigo cya MCM yumva impamvu tuvuga ko abayimo ruskumva nimba abantu bateguye icyamunara tukaba twasanze yafunzwe ntibatanatumenyeshe ko icyamunara cyahagaritswe umva ni ikibazo. Tuvuje kumenya impamvu ubuyobozi bwa kino kigo bwahisemo gufunga imiryango bugasaba abarinzi babwo ko umuhesha w'inkiko bumuheza hanze ndetse n'abari bitabiriye kino cyamunara. Tuvugana n'Uwingabire Elisa ushinzwe abakozi muri iki kigo ku murongo wa telefone, atubwira ko twakabaye tubaza umunyamategeko w'iki kigo. Mwakwihangana mu magambo kawe y'imikeya. Mu kiganiro twagiranye n'uyu munyamategeko w'iyi kampani, nubwo yirinze kutubwira amazina ye ndetse akatwima amajwi ndetse n'amashusho ngo kubera yuko atari umuvugizi w'iyi kampani, watangaza ko amakuru yaje kumenya ngo ari uko umuhesha w'inkiko atigeze abagaragariza icyamunara igihe kizabera ngo babe bashyikirizwa inyandiko zirimo amatangazo, ngo nk'uko biteganywa n'itegeko ngo uyu muhesha w'inkiko ibi ngibi akaba yarabyirengagije. Nkana ku ruhande rwa Maitre Rusunika Jonas wari waje guteza icyamunara kugira ngo harangizwe urubanza iyi kampani yatsinzwemo, nubwo yirinze kugira icyo adutangariza mu buryo bw'amajwi ndetse n'amashusho, yagaragaje amatangazo atandukanye yagiye ashyira mu bitangazamakuru ndetse no ku biro by'umurenge wa Gatenga, atugaragariza n'izindi nyandiko yandikiye polisi asaba ko yakagombye guhabwa abapolisi kugira ngo bamucungire umutekano mu gihe yaba arimo gushyira mu bikorwa icyemezo cy'urukiko. Ngarika akaba yaje gutungurwa n'uko abapolisi ntabo umurenge wigeze umuha nk'uko bisanzwe bikorwa. Iyi cyamunara isubizwe ku nshuro yayo ya kabiri
yimuriwe kwa gatanu w'icyumweru gitaha bikazaba ari tariki 20 Ukuboza uyu mwaka ku isaha ine z'amanywa nk'uko byari bisanzwe. Ibi bibaye mu gihe nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse n'izindi nzego zitandukanye zidahwema gusaba abarangirizwa imanza kuzajya bubahiriza amategeko, aho buri wese asabwa kunyurwa n'ibyemezo by'inkiko. Ku ruhande rw'abari bitabiriye kino cyamunara babatunga agatoki bavuga ko ngo iyi kampani kuba ari iy'umunyamahanga ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge bukaba yikingira ikibaba, badashidikanya ko ngo haba hari ruswa yatanzwe kugira ngo runo rubanza ntirube rwarangizwa, ariyo mpamvu basaba ko icyamunara gikurikiye bazakitabira ndetse bakanoroherezwa kugira ngo batazongera gufata akanya kabo ngo kabe kabe impfabusa.